ubonye ibyo unyerekana akubwiye ngo wakoze aso urajya umwirukane hano noneho dushwanira mu kazi urajya dushwanira naha ngaha Dore nukuri ni kariso ndayibonye ubonye ute akose nk'ubusuzi kuko wambabariye ibuka kuri umukobwa wakoze iki se basi ngo ngubabare ibuka kuri umukobwa reke kwicara gutyo utsanze mu kazi ndimo ni wifura tuboga kugira ngo tonizo turye ase rugara karane ubundi wowe nashobuja namwe bakandagiye kuva ryane ibyo se birakure oya nyine ndikukubaza kubera dusigaye tubana mu gipangu nsigaye mbona bindeba kandi bitarimo meya nimba ari mu biro byari mu biro bye nanjye ndi mu biro byanjye by'akarima k'igikoni rero kugira ngo uzunanike ibyo bitakubya ubiza nani mande yanjye uzanye unyakunyuka ibyo bikariso ntabwo mbikunda rwose ubundi bikubireba kubera iki warebye mu byandaritse se no kwashaka none se rugara ako wagireka kwigira buye ubushize waranyemere ngo turakore ibintu sibyo sinabigukoreye wamenye ha amazi nyine se sinakusi warambwiye ngo watse narakujimije nese nise nashaka Ikintu uje kumara. Ndabwo utse mu gihe kinyaja. Ntabwo nyise. Murana roga. Nanone ushaka kunkuza imyase? Ntabikoze. Sako bikore neza bitari kuri iyo, sibyo? Kumumona nta mudu mbifite. Ariko suzi. Rugara. Wajureka kungora. Rugara shushu. Wakoze umuti. Gitangiye no kungotesha gikatuma ndindagira. Rugara. Karaganda kwemera. Mbabarira pe. Mbabarira. Manura ibyo bikanzu byawe. Niko bireshya. Kuko. Bise namenye nuko mu mugenzi. Oya. Ibyo simbizi. Abari mu biro by'uko sinunda nuko musangaye. Eh. Suzi. Karame. Iyo ukora ntabwo ari byiza. Uruko natari kubiza. Nta nubwo bikubere na rwose. Icya mbere. Eh. Wambara iki? Iyo kanzu. Si kubereye. Wambara ako kamini kagizanga zikakubereye. Basi wajumba bari ukihangana. Nese rugara. Kubona amasoko bakunze nzagura hindi imyenda ajyane. Ugiye ukenyera igitenge cyangwa ibifata ubitanyagura imyenda ufite n'umara kwicyanyagura ujyane. Suzi, uhamba baruka mu mahoro. Mbese nze ngufashe kufurura urankorera gahunda. Ariko rugara. Waretse ko naha akunda. Nibagarira imboga. He? Ndabara nibagarira imboga. Ndagufasha kufurura. Ndagufasha kufurura. Ndagufasha kufurura. Ndagufasha kufurura. Mbabariye. Nukusike mwari igize. Banga hese kandi ko ndi ngenyine hano. Kuri ko dutubura cyangwa ufite undi muntu ugwagurika. Yesu we. Yego. Akanyu uri kumagurukira, wamagurukira bwa mbere ndihangana. Bagarukurikira bwa kabiri ndihangana. Nk'ubu nk'iri turo ya gatatu mbabariye ko. Wajumbona. Niturukiye mu cyara cyangwa ndasubiriyo ndikira. Oya nese. Nese ugize ngo uzakumanira mu cyara. Ege ujye ukakonda umwana wareze. Ntako kora bazariko. Ntako kazi twavuye mu cyaro.
Yes, we are going to get a little bit of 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 a little bit of
ako kugize kuko birya bintu mu mujyango wacu ni tubikora dufite imyaka 40 n'iyi n'eta ugura cyangwa re nase ufite ingano itari yagera ufite ingano tuba twemerera kwandura sida n'imitezi nizo bita zamburuko rero nabo nariko no no nase kutavuza ko muteri ariko muri ibiraya we mbaya mana we Sara kan hubire rero. Suzi. Nanjye ndakwiyamye kabiri. Si yakuzahyuhira ubusa ku muntu we ntamuntu. Ko kasi kuno kavuga. Suzi. Suzi. Reka mubwire kandi genje. Ihute. Suzi. Umva nka ndakwiyamye. Ihute nana kwiruka. Nanjye nonge ndakwiyamye. Inshuro eshatu ndakwiyamye. Ihute. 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 Kugira ngo unyumve unyubahe icyo mubwiye cyumva umva rero icyo musaba sibyo ibiganiro byawe simbikunda pe ngiye nkameye sinkunda ibiganiro ngira sinkunda n'amagambo ubwiye icyo nagusaba rero va hano ugende utsanze n'ubundi nituriye sibyo ndikwibera ibyo ndi mu hantu kuri telefone nakusemeye icyo utumva ni iki koko umva Fito ubushyuhe agasenda mbana nicagize bya hatari. Ninjye ubakubwiye ngo urudye. Si kintu butumva niki wowe koko. Harya na ahantu ubundi na kunjya numva maraporo banza nari ngo yabakubuga bananiranye bindaya ku mihanda. Na ahantu habinda y'abahungu ku muhanda ngo uzazisange. Niba nshaka wowe se, nshaka ubindaya yanjye. Reka nkubwire, sibyo? Nakoroheye ariko reka nkwereke ikintu utabyonze. Sibyo? Ngerega ndimeye. Ndabizi ariko akufite umubiri. Umva reka ngutanga, sibyo? Asemeye waretse koko. Wandekuye. Wandekuye. Ase waretse. Bite byawe uri. Muhaye amahoro umusiza. Meya wambabare. Sigira mu byo wari urimo nigiri. Wambabare. Sigara aho ngaho. Ariko se mimi. Ko nabonye uri gutangana na meya mwari muri gupfika. Ariko buri urabizi Suzi. Ndiyaka kazi njyana kukava. Kubera seki. Egoko. Sipiki utumva ni iki. Nikeze. Ubona umushyo ko wo muri uru rugo wazawuvamo. Nese ushobora kugasubiza ukazabura kandi utanumenye kuko abana bitoroshye none wo muri guma mu rugo. Ariko se nkawe koko. Ubwo uzi ibyo meya nkoreye ariko. Cyagenze gute? Meya ntashyukwa. Kandi mba nifitiye akariro mba nshaka akanzimya akabyanga. Nise ubwo. Akuzi ko wose ko ntatandukaniye na rugara. Wagira ngo umubyeyi wabo n'umwe. Uzi ibyo ngiye nkoreye? Twagiye ndamujijisha ngo ajye kumara icya supanetereya. Si tugeze mu cyumba. Mfungura risani umukanda. Asohoka yirukanka afata imikanda yiruka. Bari abantu tuzabakorera iki? Ngiye meya musabye no kumubyarira umwana arabyanze. Cyane agahinda pe. Nase ubwo tumufashije. Ase nkawe koko. Ngiye meya kwandusha amafaranga. Hayo rugara yumuha ku gafaranga ntago yari kubyemera. Akuraze. Rugara ngiye kumukubita ifunga. Naba ni ifaranga kava muri yabipano nabere kwita. Agatsapu. Azahita yemera. Ahubwo nareka nkugira inama imwe. Kintu ushake kaga. Zo mushyire mu cyane. Umva natahita yemera. Nzaba ndisha. Yemera rwose andusha amafaranga. Nese ubona mukorera iki? Wowe shakaga. Nta kintu kimwe ntamwereke. Cyama kamukuru. Namwereke amatako namwereke iki? Nase amatako nyine yanze kumukurura. Shaka namubwiye ko nana munyariro yanze no kubyumva. Namubwiye ko naciye n'imyeyo yanze kubyumva nese ubwo nzakora iki? Nase nimba ntaho yayibonye uramurenganya. Rero nge inama nakugira shaka kamukumve azakanwa zahita gwa nk'igite. Kandi buriya wasanga n'umugore we atirigeza cyane imyeyo basa. Ibaze kweru cyangwa yayamucurita. Yana shoboka umva rero kumva ushaka kagafuna kubwiye nayo gatura hasi zahita sinzi ngiye rero rugara ngiye kumuhifunga ngiye kugisanga mu nzu ubu niwe kegamye ubu cyasinzi kubera guteka